now got less than a mile to go. uyu mugabo uri kureba kuri screen yawe mu kanya gato yagiye gupfa. Cyprien, NTARYAMIRA agiye gupfa azize impanuka y'indege. Nibyo mu baperezida bose babayeho ku isi nta mu perezida n'umwe wigeze zira kwa karifti kugeza n'iyi saha, ariko uyu mugabo we byaje kumubaho. Uyu mu perezida yakundaga indege yitwa Falcon F-50 akayikunda urukundo ruhebuje bitewe nuko yabonaga iyi ndege ihaguruka i Kanombe yerekeza mu byerekezo bitandukanye by'iyo hirya no hino ku isi, akarahira akavuga ati iyi ndege ngomba kuzayigendamo uko byagenda kose, niyo byansaba kuba inshuti y'abaperezida bose bakazampereza lift umunsi umwe, iyi ndege ngomba kuzayigendamo. Wakwibaza utese ko yari perezida w'igihugu niki cyamubujije kuyigondera ngo ayigure? Urabona igihugu aturukamo ntabwo cyari gifite amikoro ahagije yo kwigondera iyi ndege ya Falcon 50. Mbere yuko mbabwira amakuru ku bijyanye n'iyi ndege, umuvuduko wayo, amafaranga igura n'ibindi byose, ntabwo nabikora ntarabahereza ikaze. Uwikanda subscribe kandi ugumane natwe. Uri kumva kuri microphone nitwa Toros, bahaye ikaze. Urumva uyu mugabo yitwa Cyprien NTARYAMIRA. Yabonye izuba ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 mu 1955 avukira hitwa Bujumbura. Ntugire ngo ayo mateka ngiye kuyakubwira mu rwego rwo kugutinza, ahubwo ndagira ngo uyumve neza kuko ari buze kutwereka isanire hagati ya Cyprien NTARYAMIRA n'urukundo yagiranaga na HABYARIMANA ndetse n'undi mugabo bita Mobutu kuwendo wa Zabanga. Abo bantu bari bagize ubutatu butagatifu, no kuvuga ngo bose bari umwe kuko baruzuzanya kuko ari batatu. Gusa Cyprien NTARYAMIRA icyamugiraga umwe muri abo batatu nuko nyine aya mateka y'ugomba kuyumva. Ubusanzwe Cyprien NTARYAMIRA yari umwana wa gatandatu mu bana 11 kuko yize amashuri abanza mu kigo cyitwa Inshuyi, ayisumbuye yiga mu kigo cya College Saint-Esprit iherereye i Bujumbura. Kubera ikibazo cy'ivangura, Cyprien NTARYAMIRA yaje kwiga mu Rwanda. Aha niho ngira ngo mwumve neza, iyi niyo yari imbarutse ikomeye igaragaza yuko u Rwanda rwari ruteye imbere kuva na kera kugereranyije n'u Burundi. Cyprien NTARYAMIRA yaje kwiga i Rwanda aza mu 1972 aho yaje kwiga segonderi ayisoreza muri College Ririma. Nibyo na kaminuza yaje kuyihasoreza ayigira i Butare. Yahavuye ari engineer agronome. Mu 1983 Cyprien NTARYAMIRA yaje gutaha iwabo mu Burundi atangira gukora muri Ministeri ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi nk'umunyamabanga mukuru w'iyi ministeri ku bwa Perezida Buyoya. Ceci est l'extrait du discours du président Cyprien NTARYAMIRA. Alors président du Burundi, son époux, Cyprien NTARYAMIRA. Le président Cyprien NTARYAMIRA. Cyprien NTARYAMIRA. Mu 1985 Cyprien NTARYAMIRA yaje kubanguka umukobwa mwiza cyane, umukobwa witwa Mpabwa nayo bazaza kumushira mu mago babyarana abana batatu. Urugendo rwa politike rwa Cyprien NTARYAMIRA ntabwo ari rwo rwanzanye hano, ariko ndagira ngo mbabwire itariki itariva mu mitwe y'abantu. Ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 9 mu 1993 nibwo Cyprien NTARYAMIRA yaje gutorwa nka perezida w'u Burundi mu buryo budasubirwaho. NTARYAMIRA a été choisi d'un commun accord entre le Frodebu, l'armée et les partis d'opposition. Aha ni mubo yaragiye gutangira ubushuti budasanzwe hagati ye na perezida w'u Rwanda Jouvenal HABYARIMANA. Iyi nkuru ntiyaryoha n'ababwiye impamvu ifatika yatumye Jouvenal HABYARIMANA na Cyprien NTARYAMIRA bagirana umubano udasanzwe. Urabona igihugu cy'u Burundi n'icy'u Rwanda burya bisangiye amateka n'ururimi tuvuga ni rumwe 90% amagambo yose namwe. Kugira ngo iyi nkuru wumve uburyo ikishishikaje ndetse n'aya masezerano yasobanukirwe neza, ku itariki ya 4 z'ukwa 8 mu 1993 akanyamuneza kari kose nyuma yo gushyira mu mukono ku masezerano ya Arusha. Yari amasezerano yo kwemerera impunzi zigataha i Rwanda ndetse no gusaranganya ubutegetsi hagati y'ubutegetsi bwa HABYARIMANA na RPF, ndetse hakiyongeramo ko perezida HABYARIMANA agomba kugumya kuba perezida ndetse abanyarwanda bose bakishira bakizana kandi bose bakaba umwe. Nibyo nicyo aya masezerano yari agamije, ariko harimo n'ibindi bihugu byagombaga gukurikiza aya masezerano nko mu Burundi naho ikibazo cy'amoko cyari cyaratangiye kuzamura indi ntera.
Perezida bari baramusabye ko itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu 1994 aya masezerano azaba yatangiye gushyirwa mu bikorwa. Perezida Habyarimana tariki ya 4 z'ukwezi kwa mbere manda ye yari yararangiye agomba kuyobora inzibacyuho, aza kwemera ko azabishyira mu bikorwa, ariko birinda bigera ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 4 mu 1994 atarashyira mu bikorwa isezerano na rimwe mu masezerano ya Arusha. Nibwo bamuhamagaje rero baramubwira ngo agomba kuzitabira ayo masezerano ya Arusha, bakajya gusobanura impamvu atayashyize mu bikorwa, akajya kubyitabira i Dar es Salaam. Mbere y'uko itariki ya 6 igera, ku itariki ya 4 Cyprien Ntaryamira na Perezida Habyarimana baje guhura rero inshuti yabo yakadasohoka Perezida Mobutu Sese Seko Kukuwendo wa Zabanga. Baje guhurira i Kinshasa, baza kuganira, baje kumugisha inama y'ibyo bazasubiza mu masezerano y'inama ya Arusha. Perezida Cyprien Ntaryamira ntabwo yabonye amahirwe yo kugenda muri ya ndege ya Falcon F-50. Tukiri kuri iyo ngingo wakwibaza utese indege ya Falcon F-50 Perezida Habyarimana yagendagamo yari imeze ite, yari ifite agaciro kangana iki, ese yihutaga bimeze ute, yari ifite ubushobozi bungana iki? Falcon F-50 ni indege yadutse mu 1970, yari indege yakozwe n'Abafaransa. Iyo ndege yagiraga ibyo bita turbine shaft eshatu, niyo ngo yari ifite ibira byuma byikaraga bikurura umwuka ushyushye bikawugenda bikawegeranya bigakora icyo bita shaft ituma indege ihaguruka, byari bitatu. Noneho iyo ndege yabaga yageze mu bicu bitewe n'imiterere yayo imeze nk'iy'urushinge, indege ikagenda yihuta biteye ubwoba. Iyi ndege ifite agaciro k'amadolari ahari hagati ya $3 na $5 z'amadolari y'Amerika. Ayo mafaranga urumva ko atari amafaranga make cyane. Noneho kuba perezida ari ugomba kuyigendamo, urumva ko ibintu byongereraga agaciro y'indege. Bashyiragamo ubundi buryo bw'ubwirinzi, bagashyiramo itumanaho ridasanzwe, bagashyiramo n'ibindi bikoresho byinshi by'ingenzi bifasha perezida kuba yagenda mu ndege umwanya munini. Ikindi ikaba yagira moteri zikomeye ku buryo moteri imwe igize ikibazo izindi moteri zakora urugendo rugakomeza nk'ibisanzwe nkaho nta n'icyabaye. Iyi ndege yagombaga kugira itumanaho ridasanzwe ku buryo perezida yabaga yirimo akakomeza akazi ke nk'ibisanzwe nkaho ari muri office ye bwite. Iyi ndege yagombaga kugira aho kuryama perezida ashobora kuruhukira, ikagira dushe, ikagira ubwiherero, ikagira n'ibindi bikoresho bitandukanye bituma perezida agenda ameze neza, ndetse n'abandi bantu bose bamugaragiye. Ibi bikoresho rero byose iyo bamaze kubyongeramo, indege ishobora kugira agaciro karenga $13 hagati ya 13 na $15 z'amadolari y'Amerika. Urumva ko iyo ndege yari ihambaye. Mu gihe indege y'Abarundi bari barayiguze ari indege ya okaziyo, bayigura $1.5 by'amadolari y'Amerika. Nibyo Uburundi bwari bukenye kuva na kera, ntabwo ari ubu ngubu wumva Perezida Ndayishimiye avuga ko nta ndege agira. Ibi bintu byahereye kuva na kera cyane, dore ko nyuma yaho Perezida w'u Burundi yarabutswe iyo ndege aravuga ati ngomba kugenda ngagendana na Habyarimana nkareba uko bimeze. Yaje guherekezwa n'abandi bantu babiri gusa, aravuga ati abandi mwese nimushake mugende muri iyo ndege yanzanye, cyangwa se mwirarira aho ngaho muri Dar es Salaam nibibareba, uyu umunyenga w'uyu munsi ntabwo ngucikwa. Perezida Habyarimana nawe yarabifatiranye aravuga ati aya ni amahirwe mbonye, bitewe nuko Perezida Habyarimana yari afite ikibazo cy'uko akeka ko gushobora gukorerwa kudeta cyangwa se bakaza bakamurasira mu ndege. Yaribwiye ati ninjyana n'uyu mu perezida nta muntu uri butinyuke wo kurasa abaperezida babiri bari mu ndege imwe, bashobora kubireka ntibaturase. Perezida Habyarimana na Perezida Cyprien Ntaryamira bose binjiye mu ndege imwe, barahaguruka ahagana saa 12. Indege yari itegerejwe i Kigali ko ishobora kugera i Kanombe ahagana mu masaa 2:30. Ikihagera baje guhamagara ku munara, barababwira bati turitegura kugwa hasi, ubu nta kibazo, dore ni indege ya Perezida Habyarimana igeze ku butaka, turi mu kirere, turi kumwe na Perezida Cyprien Ntaryamira. Abari ku munara baramwakiye, baramubwira bati tumaze kwitegura, ikibuga cy'indege kimeze neza, natwe itumanaho riri gukora neza, nta kibazo mwagwa. Bakivuga ibyo, isasu rya mbere riravuga, uwari uri ku munara ryumvisha aravuga ati karabaye. Nyamara kivuga ibyo ngibyo abona igisasu cya kabiri kiratambutse, ariko noneho gihamye ibaba ry'indege. Aravuga ati yewe ntabwo bya bintu bikiri kibona umwe, noneho ndabona umwanzi yaduteye.
Si ibyo gusa uwarashe yarongeye kubita ubwa gatatu, igisasu cya gatatu kiraza gifata imbere ku kizuru cy'umupilote, indege iragenda imanuka butosho igwa kwa perezida Habyarimana. Nyuma yaho gatoya hatangiye urusaya rw'amasasu, gusa abantu benshi bagiye bakora iperereza, harimo n'ibigo by'Ubufaransa ndetse n'abandi bantu benshi batandukanye hirya no hino ku isi, ndetse na UN ubwayo yabijemo, batangira gukora iperereza muri 2019, bayonzura 2020 ko iryo perereza bakoze n'ubundi ntacyo ryafashe, n'iyi saha batazi uwabashije guhanura iyo ndege. Gusa benshi bashinjaga ko RDF ari ishobora kuba yarabigizemo uruhare, gusa nk'uko muri kubibona kuri screen zanyu, aho RDF yari icumbikiwe harimo ibirometero birenga mayiro 20 ugeraho ikibuga cy'indege cya Kanombe cyari kiri. Byari bigoye yuko bahagera. Ikindi ntabwo bari baragahabwa uburenganzira bwo kwivanga n'ingabo z'u Rwanda nk'uko babishakaga, bavuga bati ingabo 40% zigomba kuba iza RPF, 60% zikaba iza FARI. Ni imvuga FARI wumva ingabo za leta y'u Rwanda muri icyo gihe ku buyobozi bwa Habyarimana. Ariko perezida w'u Burundi abari bashinzwe kumutwara baraje bageze i Kigali, barababwira ngo perezida wanyu yarashwe, muze mufate ibisigazwa by'umubiri we mu bijyane iwanyu mu Bujumbura. Ahagana saa 4 z'ijoro bashyitse Bujumbura n'amarira menshi, barangije baragenda bamushyingura hamwe n'undi mugabo bita Ndadaye wari perezida w'u Burundi kugeza mu 1993 ubwo yicwaga. Nuko baragiye babashyingura hamwe, amarira aba yose mu gihugu cy'u Burundi, nuko inkuru birangiye utyo perezida bazize kwa Karifti.